kimwe mu bintu byagufasha kumenya kwita ku mibereho yayo mu mutwe ni use cyane kwimenya uwuriwe your identity niba utazi uwuriwe nta uzamenya uwuriwe ntabwo abantu bazagufata uko utabashe kwifata hari ibintu bitatu ndihuta self love self acceptance self love self acceptance na self connection I will say nukuvuga ngo niba utabashe kwikunda nta muntu wabasha kugukunda uko utabashe kwikunda niba utabashe kwiyakira nta wakwakira niba utabashe gusabana nawe ubwawe ninde uzifuza gusabana nawe ibyo ushaka ko abandi baguha banza ubyihubye bwawe kandi nibyo kandi ugomba gutanga bitangire muri wowe numara kwihaza muri wowe mu busabane bwawe kubasha kubikora bikurura abandi buryo icyo ufite indani gikurura environment iri inyuma yawe niba ufite urwango muri wowe kurura urwango niba ufite urukundo muri wowe kurura urukundo banza wigaburira indani noneho bizatubyara bya bintu bitatu abantu bose bakeneye mu buzima urukundo kwakirwa ndetse kandi self love connection acceptance urukundo kwakirwa no gusabana buri muntu wese kugira ngo agire relationship yuzuye nuko ibyo bintu bitatu abigira kugira ngo bihabwe n'abandi ugomba kubanza kubyiha wenyine murakoze cyane Imana ibahe umugisha.